Ngutegereje, ntiwarumbwiye ko uje kundeba se? Ntobera ariko. Isoni. Isoni ni iki? Ariko iki kintu ni ikigwari. Wari uzaniye udufaranga. Nari nje kukwishyura. Nari nje kukwishyura rwose, amafaranga nayabonye nubwo atari menshi. Yampaye, ariko ay'ukwezi wayabonye? Ay'ukwezi ko ni igitangaza, nayabonye. Ese kugu? Ariko mfite ubukene. Ariko si ubukene ntiburi hose, ariko njye buriya ntari ukuntu mfite ubukene bukeneye kugira icyo ndonga, naho ubundi ahandi ndayafite. Ziriya zose se ntizinyishyura? Ahubwo umva akabaza. Ko numva iwawe udaheruka gukaranga akanyama, nta kuntu ayo mafaranga warunzaniye wagenda ukayaguramo agaceri maze ukayimbyoroga? Waba ugize neza mukecuru, waba ugize neza. Nanjye nkunda n'isoko kubiburiga cyane, nkunda Ariko maze guseka. Gucika. Nawe nabikubiye. Uzi ko buriya iyo ntavidurwa ngo hagire ibisohoka, dore nazanye inda yampaye inka, ko ubivuze nkumva yampaye inka. Nkwereke rero, ndumva ufite gahunda kandi nanjye ndashyushye, no gusyoka ni ibintu byanjye. Ariko nduretse gato, njya nkumva n'umugore wawe uyimuhonda, ariko yikore. Urabyumva? Ntayo numva se kandi Urabona njya ni ndende nyizirikira. Yampaye inka dati, iyo niyo nakeneye. Ai, imisonga irashize. Nkwereke rero, kandi ikoze hano mu rugo, nzane kaputura, niko njya nkoresha. Yampaye inka data. Niko njya nkoresha kugira ngo mbikurikirane Uretse gato. neza. Usyoka ari uko basizeho imiti umunyiginya ni yewe nsohokana mpa amafaranga. Ndavuze ngo mbahaye piriyasi, ndajya kujombwa iyo basize imiti. Nari ngize ngo iri naturelle, ngo uyintikure kati kurwanya ubuzima. Nta mafaranga yanjye wowe ugaha, uragapfana ipfundo mu nyo, uragapfana umuziha ku bwonko, urakagenda uzabona uragapfana ipfundo mu nyo riturutse, uragaturuka ibihaha. Yampaye uko nari ngize ngo bagiye kuyintururikana, ndashize da, ndashize, ndumva umuriro uranyishe. Yampaye inka data we.